akanza misazi kwaje gupfa mbese Haruni wari mu gitura kabari watsindiri nambaraze nawe nawe namuretse Yesu mwana w'Imana nawe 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 ni Yesu wadukunza cyo oh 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 hallelujah ni Yesu ni ne wabaye igitambo cy'ibyaha abari mwisi bagakizwa uko ntawundi wahinduriye mu mwisi kubabaragwa ubugingo bushya nawe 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 uretse Yesu wadukunza cyo nawe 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 Aturagira niwe mujeriye niwe
ano inam niwe na undi ni Yesu atukunzarcho.